Urasigasira ubwiza muri iki cyondo. Reba byewe n'inzu wicaye. Icyondo se si we wakinzanyemo? Ntuntere stress. Mva nkubwire. Ntuntere Umva nyine stress. Nkubwire. Ntunyongere stress. Iki cyondo nawe wakinzanyemo, nari meze neza, urangije wigira imbwigiri, wanga gukora. Umva, nujya ubona inzoka ujye uhita uyizinga. Nta kindi ushoboye kwirirwa ugenda ureba abagore beza Unyumve. ngo bateye neza, bagize Unyumve. bate, nta kindi Umva nkubwire. ushoboye. Umva nkubwire. Umva madamu, vira mu rugo, genda, genda. Umva Ah, ariko ni ni uretse ruguru wowe ahagana. Buretse Ni wowe ruguru tuza. ahagana he? Tuza, ibyo ngibyo uzaba ibibazo utaha, madamu. Kanze ngende, nzaga. Ndakwiyamye. Turaserera. Ndakwiyamye. Utangiye kumenyera njyewe imbere y'abashyitsi. Utangiye kwikururiza abagore nonaha, wowe utangiye kwiyegereza abagore ngo ni beza, kunyereka abagore beza. Wagira ngo mbishyigikire. Oya, mba mubeshya. Ngo ndi umugore. Nawe pe yagushirira rwose, mba mubeshya. Urumva yaba mwiza kukurusha. Ya, ndi gushya. Wese urumva Hariya hari umurima akabari niho w'ibigori, biracumuza. Zana nsomeho. Wowe no we n'icyakajya. Akabari niho abagabo Undi baganirira. ko tukiba i Kigali Ase si ureba utanywaga umuriro? inzoga. Ntabwo ureba umuriro ndiho? Ko si uyu mugabo agiye ntagaruke we. Nese chérie, uri kunywera akayoga? Eka karago njya nywa bino bintu. Umuriro ngewe wafashwe kabisa. Dukeneye n'andi masafuriya. Hashyushye gute? Ubundi uyu murage Twaracanaga. umurage bakoraza, mbega inzu zenda kugwa. Yego. Inzu zabagamo abantu. None se? Gusa nanone haraturokoye, se twayikwerekeza? Njye ndi hano, ndi munyesibo. Uramaze. We Munyesibo se bazakurura. niwo kuza yica aca hejuru y'inkono zanjye. Umva, hano ntabwo ari We njomba umunwa. Hano ntabwo ari agatobero, please. Subira hano. Winkoraho se, winjomba umunwa, winjomba umunwa. Genda uce mu muhanda. Attention. Genda uce mu muhanda. Iki cyaro se njya gushaka utujumba neke se, ndagenda nsa gukera kabanyacyaro batabarinshishamo kare ko nshaka agapuderi. Akatera agapuderi we, no hariho ikizuba, ariko ndacyari mwiza we. Oh. Ko ngifite akayobe. Kase ndakamara iminsi ingahe? Iminsi mikeya, aka kayobe kayongoka neza neza. Yewe madamu arihera. Baby sha, mvuye gutembera iryiriya. Ibi byaro dufite abaturanyi ntibagusuhuza ntaki. Ewe, aha niba tuzahaba. Ahantu waje kunjugunya. Kukujugunya gute se? Niyo mpamvu nawe wazanye. Reba n'izi nkweto uzishajisha, ubwo uzigendesha imisozi y'inaha wayimarishije amaguru, ni akarimo wakora. Ariko umuntu aba akiri no gushaka inshuti inaha. None se ubu twari twahamenyera? Hariya munsi y'inzu hakeneye guhingwa. Hehe se? Munsi y'urugo. Hakeneye guhingwa? None. Inde ujya guhahinga? Njye nawe. None se tuzabaho dute? Umva, njye ndiruhiye. Ahubwo se ko mbona wazindutse witera ibi make up, ntabwo turya? Se uragira nshaka kujya gushaka utujumba, uragira ngo ngende nsa nabi inaha bahite bambona, babona ko nanjye nabaye umuturage? Nese wowe ujya gushaka ibijumba witeye make up? Ako se nkubaze wowe, niba Ese ubu uragira ngo abanyacyaro bahite bambonamo ubunyacyaro, ko nanjye Ase, ndi umunyacyaro niba bene wabo? Ase nkubaze, niba ubuzima bwarahindutse, we ntiwahindukana nabwo? Mbabarira cyane, na ubwiza bwanjye ngomba kubusigasira. Urasigasira ubwiza muri iki cyondo? Reba byewe n'inzu wicaye. Icyondo se si we wakinzanyemo? Ntuntere stress. Mva nkubwire. Ntuntere Umva nyine stress. nkubwire. Ntunyongere stress. Iki cyondo nawe wakinzanyemo, nari meze neza, urangije wigira imbwigiri, wanga gukora. Nigize imbwigire? Wigize imbwigiri nyine. Ubu se amezi, umwaka wose nagutunze ni mutoya? Ni umwaka nyine, ubwo nawe urumva. Wese nawe ntunga umwaka rero, niba naragutunze Nese umwaka ibijumba nawe bya hano ntunga niba umwaka. ubishaka, si njyewe urigwa migahiga abe kajya gushaka. Nese njyewe simba nazindutse ujya kureba niba hari ahantu Kajya baba gushaka bari nyine kubaka? ibyo twangatwa. Umva rero nkubwire, niba tuje inaha. Ubuzima butwangiye, gutangira kumbwira nabi ntabwo ari byo bizatuma tubona amafaranga, sibyo? Ahubwo Wanditse se ngakora ibyo nshaka. Ahubwo se nkubaza ko Ubu ngubu se ko ari uko imyenda yanjye bayibye, ubu ngubu sinakabaye nambaye neza? Ahubwo Biriya uranyibukije. bintu mba nambaye, Mana yanjye. Ahubwo uranyibukije. Ubuse turajya twambara iki? Ese ibyo Ariko nawe uri indangare gute bakwiba Ariko ivarisi? se ndi indangare gute? Wowe ntabwo byakubaho, hano hantu njye nari mpamenyereye. Ku buryo uza mu Kino nzira cyaro ujya kunsiga, ukansiga njyenyine. None se Abantu basi- b'inaha njye ndabamenyereye. Umuntu wakwatse ivarisi basi uramuzi ku Ntawe maso? nabonye, yahise yirukanka. Mbabarira, nari nanisonzeye. Mva ubu nyine kujya twambara ibi ngibi, ubwo nawe uzaguma muri iyo cyangwa tuzashaka ibya make. Oya, uko bisa kose ndaza gushaka uturaka. Hari ahantu hari haruguru mvuye ejo bazubaka, turareba utuntu tugura, sibyo se? Ariko ndashonje chérie, ndashonje, ndashonje. Gira ushaka ko uteka kambe ndyame, sibyo? Nta kintu ushobora gukora ngo urashonje, inda niyo ushyize imbere. Nyine kambe ndyamye neza, hari ikibazo? Se wagiye guhinga hariya munsi y'urugo? Neza hari Unakaka umugabo ko yateramo hari n'udushyimbo. umugabo uhinga umugore ahari? Akaba ko yateramo udushyimbo cyangwa utujumba. Hari umugabo uhinga umugore ahari wowe? Undi njya ku kiro cy'ikijumba, amafaranga nsigaranye 1000. Ubwo nyine genda ugikoreshwa nguko. Aha. Ndabona rwose bitazavamo. Gikoreshe. Icyaro nzagishobora di. Nane ino nzu yenda kungwaho, umunsi umwe izangwaho. Aba ndyamye numve kinguye hejuru. Mwana we. Uyu muntu utajya ubagara imbere y'umuhanda wacu koko. Wiriwe madamu. Mwiriwe neza. Mumeze mutese nsuhuze. Tura Meze neza. Ego ko niyo muntu naho nshuje. Wenyine abandi banca Umva. bandeba wagira ngo Duhuye nanjye ndi gutora udukwi two gucanisha. Use urazigwiza. Ntabwo ko ziragwira, ziragwa n'amashyamba ari hano yose. Umva njye nzinduka njya muri ya shyamba rya ruguru iriya umugabo. Mbese? Akeka ne kukubwira imiruho yanjye wa mugore. Yewe. Amakuru se ahubwo? Ni meza, nakubonaga muri karitsiye nkumva nshaka kugusuhuza, sinzi ukuntu nyine nkubonye umanuka ndabaye akansuhuza uriya mubyeyi ni Wowe se uba umuturanyi. hehe? Ntabwo ngo njye Mba nibwo hano nkubonye. Hirya y'iwanyu njye mpora mbabona buri munsi. Mba mu hariya ruguru muri ariya mazu. Mba hariya muri Eh. ariya mazu yo hirya. Urangiye kukubwira ngo mbaha, ubwo nawe warabibonye nyine ko mbaha. Umeze ute se? Byiza ko ndabona uri umusirimu. Aha, marapfuye nyine kugura agakanzu n'agasaha n'agatambaro nyine. Ko wambaye amameta se ufite umugabo? Ubana n'umugabo? Ewe, reka tube tubyihoreye ibyanjye nanjye. Ntabwo twari twamenyana. Se ahubwo iyo nzobe uzajye muri iyi karitsiye koko umva. Nzobe se sha byihorere, ntabwo nakora atangiye kuba amabara. Ubuse uzabishobora? Ibiheri noneho biranyishe, ari ahantu habamo imibu, habamo inzoka, habamo inzoka mu nzu yanyu. Habamo inda. Umva nujya ubona inzoka ujye uhita uyizinga. Ntabyo uzi inzoka gute? Uzambwire. Njye narayibonye ndiruka, naraye hanze. Uzambwire nkwigishe. Ejo bundi narayibonye ndara hanze. Ukiyibona uhita uyizinga, ihagarara aho iri. Uzinganya. Noneho muri izi nzu zacu z'ibyondo ihita iguma aho ngaho. Nabo ba mu nzu y'ibyondo se? Hari uko mbona hari akazu gateka karabasasu. Ni umuturanyi wacu, njye mba kuri kariya kari munsi k'ibyondo. Kariya Hariya k'ibyondo. hejuru, hariya hejuru. Nawe upfuye nk'urwanjye. Ariko uriya mfite inkwi waza nkaguhaho datu. Nze noneho ujye kumva. Wowe wemeye no kunsuhuza, yewe uri umuturanyi kuma. mwiza. Wowe nta kibazo. Ngwino. Naho ndinda se tujyane. Ariko ni ugutora inkwi ugahita ugenda. Ndahita ngenda. Mwashya utujumba tubiri Ntabwo ntabwo twadusangira wanzobe. ngo bikunde. Uzahashobora. Ihorere wa mubyeyi we. Kandi wa mubyeyi we rero kuvuga ngo wabuze utuvuta Ubu uzabona natubuze, inzobe yanjye reba yatangiye kuzamo ibibara, nacupiye nabaye munyacyaro neza neza. Ewe, ihangane. Nzi rero nzamenyera aha hantu pe. Yawe. Uzahamenyera. Wowe wicaye aho. Mba nicaye. Wicaye aho. Nta ntebe hano tugira nyine no kwicara. Byaraducanze kwicara aho tubonye. Oya, ariko naha wahicara ntacyo bitwaye. Twese se si uku nguku bimeze? Mba ni hatari, ubuzima bwo mu cyaro bwananiye pe. So ubundi uzahamenyera niyo nzobe we. Akoze wewe uteye ku nzobe gusa, ariko uzi ahantu nabaga heza. Nyine reba Uzi imyenda ukuntu usa- nagiraga? Oh, man. Ewe. Uri kuvuga iby'inzobe gusa, usibye ko nanjye kuyibura nyireba. Ino nzobe yaranduhije, narayisigasiye kugira nyibone, none dore bitangiye kwanga pe. Sha umva rero kankubwire, nushaka ubwakira hano turi mu buzima bwo mu cyaro, ariko kankubwire dushatse rero twanakwibera n'inshuti. Siko njye nawe basirimu baba hano muri iki cyaro. Aha, abagore ndabazi ubwo. Oya, nidushaka Kujya uzana mu butiku. Mbabara mugore, ntabwo iwawe uteka. Utujumba tubiri mashe njya gutekera umugabo wanjye. Camereza ncuneho dore ndashonje. Yenda wajye kurya iwawe se. Ha. Ariko uzi ko Ariko uzi ko ndi umuturanyi wawe. Utujumba ngo uzi ko ndi butwirirwe nkanaturarira. Imbere n'inyuma nta kindi kintu mfite cyo kurya. Ibaza ariko nk'ubu mugize ikibazo Ari hano mu nzu udushyimbo. yanyu, uzi ko ari jye wabatabara bari hafi. Hano usanga batetse imiceri Mbabarira, ni uko kunabara suza ku nsonga. Maka kajumba, ndashonje. Bari bagenzwa n'inda we. Yewe sha, umva, ntabwo byoroshye. Ndi ko wari uje ngo nguhe udukwi. Erega nawe inkwi ntiwazimaye. Undi nako ariwe uhamenyere gutubura inkwi, ukaba ugenda usabirizwa utujumba. Bose ahubwo umugabo warahari. Bwaramana abaryamye mwaho ngaho, umunsi mwiza anamugwa hejuru. Oya, iyi nzira irakomeye, reba harimo amabuye, irakomeye Iraryamye. cyane. Iyi nzira irakomeye, naba namwe mutuye muri iyi nzu, ndabona Umva, ariko uzi inzu ikomeye. nabagamo? Uzi imyenda nambaraga? Ntabwo, mana. Ubuzima burahinduka koko. Sha, ngiye ibyo mba mbyumva nyine nk'inkuru zo mu bitabo. Aho ngaho inzira irakomeye. Mba mbyumva nk'amateka. Akaruru yanzanyemo sha. Rebereye imisatsi, ego mana. Sha, uri n'umusirimu da, nubwo nyine nubwo utaramenyera, ariko nyine tuzaba inshuti, nzagenda ngufasha Abagore kumenyera. b'abashinyaguzi Sibyo? We. Nzagufasha. Bashaka agaceri uzamisha. Natwe tumurya kuri Nkumbuye Noheli no kuri umuceri. Bonane, mu minsi mikuru cyangwa twabatirishije. Wa mugore urabeshya, umugore umusirimu nkawe. Cyakoze nyine Zabura agaceri. Nitugateka nzakubwira uze dusangire. Eh. Sibyo? Ntiwumva. Ni we nshuti hano Oya. mfite. Oya, turaba inshuti. Oya, turaba inshuti. Turaba Kuko inshuti da. twese nyine turi abasirimu, nubwo uri inzobe nyine, ariko nyine twese turi Ariko inzobe yanjye abasirimu. yakuvugishije, wa mugore we. Baba bansaba ngo wamaye ngo wamfungure, esha ukajya njye ndifunguriye. Yewe. Njye nko kuburara rimwe na rimwe. Cyakoze kankubwire ntakubeshye, nanjye nkikubona ntabwo nari nzi ko ari wowe uba muri iyi nzu. Reba nyine ukuntu umeze n'iyi nzu, yego. Ubuzima si ubu bwahinduka we, ku buryo uba ahantu hameze uku nguku usuko. Wa mugore we, byihorere, njyewe mu ntabwo nyivuga, narumiwe. Nese ubwo iyo misatsi wanyereje Yakoze uno gutyo mugabo ubanza uzabigenza umunsi umwe nzamuta imisatsi, nabuze n'icyo ngikorera. gute? Nabuze n'amafaranga yo gusuka. Aha. Ujye uzirikamo ibituta, urumva? Kugira Byakanze kubikora. Njye nari Hano. kujya mu masaro meza, bakansuka, bakansokoza, mana yanjye. Yewe, menyera, ariko nyine ungira inshuti yawe, twese turi abasirimu nyine. Reba nanjye mba nsa neza, mba noze nyine nkasa neza, dore nambaye n'agasaha keza nyine. Ariko mbona ikijumba nyacyo tutari no kukigaza nyine. Ariko mana. Akiriye. Yewe, ufite inzara pe. Nayifite. Nese ntabwo wariye nijoro? Yego. Uzi ko kurya kabiri ari amahirwe, madamu. Yewe wa mubyeyi we, rero menyera. Ubona urya kabiri ukagira ngo twese niko turya kabiri se ku munsi. Yewe, nyihera inkwi nigendere guteka, naho ubundi- Reba hariya inyuma, utore duke. Ndatora duke, nawe uteka se ku nkwi? Shatse imiteto, vana imiteto hano, ugenda upfire mu rugo. Mana yanjye. Ngo sha, abagore biyenza nabo. Kandi twahuye ndi kugenda ntora. Ariko da, ntacyo uzajya umpa ku gaceri. Kuzongera kurya umuceri njye n'indoto biri mu nzozi. Nese wamenyereye gucanisha inkwi, mubyeyi? Ese njye guhamagara mama nde? Amande. Cyangwa witwa nde? Ujye uhamagara umugore ubundi, nemeye ubugore. Yewe, ariko nubwo uri kuzinyima, hano ndabona hari inkwi nyinshi. Mbabara ufate inkwi nkeya, zino nkwi ziba zamvunye. Yewe, kuma ni nko kunguriza, nzakwishyura. Reka mfate two guteka biriya bijumba. Ngiye guteka. Yewe, naho ubundi Nawe rero nibwo ugiye gutekara? Cyane, nibwo ngiye guteka, mba natinze kugenda guhaha, ariko ntakundi. Kore wanza kumbwira niba wibana, niba Tuzagenda tuganira, tuzarushaho kumenyana. Nzaza no kugusura. Nta kibazo, sawa rero, urakoze, kantwara utungutu. Aya ngo ntuzimazeho. Ego mana. Uri kutwita duke se utwo? Genda, ntacyo, nanjye ejo ninzura nzaza iwawe. Sawa, urakoze rero rero. Nahabonye. Ego mubyeyi, Imana iguhe umugisha. Ah, sawa. Eh, mwiriwe. Sophie. Mwiriwe, muraho neza? Mabuja, wiriwe. Muraho. Umeze bite? Asaba kubyuka umpamagara umwe ngo ni umuturanyi. Ndi umuturanyi wanyu. Agenda se tutamumenye. Nese njye si twamenyanye? Nari ndi kwibwira umugore wawe. Twibwiranye, twamenyanye. Eh, bamwita nde? Nawe nakwibwira. Nese ubu turarya ryari ubundi ko mbona utarateka? Se singiye guteka mbwa, sibwo mvuye gushaka utujumba bepfiriye mbwa. Utuye so? Ntuye haruguru yanyu. Yego. Ndi umuturanyi wanyu, nuko twari duhuriye mu nzira, nari nsanzwe mbabona ariko nyine ntabazi. Duhuye mva Ndavuga ngo guhaha mbere. ngo ni umuturanyi. Eh, uyu ni Nanjye madamu tumenyanye wanjye. uyu munsi. Ni madamu wanjye, ariko ntago mbizi ibintu aba ambereye kuva twagera. Sinzi ibintu aba arimo. Ibiki se? Uno mugabo nta kintu wigeze ubura. Nk'ubu ntiturarya. Ubu se wambwira ko ari umugore? Natwe ntiturateka, ariko menya ko twahugiye mu kuganira, nari ndi kumwibwira nyine nk'umuturanyi. Twahuye turaza turazamukana. Ko se urunywa n'ibishira? Uyu mugore urabona ukuntu ari mwiza. Imva ahubwo numiwe, ndebera iyi nzobe yiwe. Oya, ndi kumubwira uburyo uri mwiza. Nayo Igikara afite. Kundeba nabi. Nta kindi ushoboye kwirirwa ugenda ureba abagore beza Unyumve. ngo bateye neza bagize bate, nta kindi ushoboye. Umva madamu, vira mu rugo, genda genda. Uretse wowe, uretse wowe, tuza ibyo ngibyo uzaba ubibaza ubutaha. Madamu kanjye ngende ndakwiyamye, ndakwiyamye. Utangiye kumenyera njyewe imbere y'abashyitsi. Utangiye kwikururiza abagore nonaha, wowe utangiye kwiyegereza abagore ngo ni beza, kunyereka abagore beza. Jya guteka turye cyangwa ubyore, ubuse turarya ryari? Y'abagore se si wowe ubizanye? Nongera kugaruka hano nijoro none. Ntushaka kubireka, undi sazaga gukora iki? Wenda najya nkahaga. Ko se uyu mugabo agiye nagaruke we? Umva shari. Mugabo wanjye ngwino nkubwire. Urambwira iki ubu ngubu? Ngwino ngire ibyo nkubaza. Waretse nkigendera kuba ndi kuri kariya kabari ko nabonye hariya. Akoye n'akabari uzajya ubyukira mu kabari urare no mu kabari, ngwino tuganire. Nta nubwo ukeneye kugana nanjye. Se wari utangiye kumbwira nabi. Ntukabona abagore ngo utangire uhite uvuga ngo abagore ni beza kandi nanjye mari. Ntukambwire nabi rero. Ubu nisungaruriye iki? Nese wabona abagore ugahita uyagara. Nese kungarura. Ngeze bundi mubi ubu iminsi ibiri maze hano mu cyaro niba atari ingahe. Ushaka kuba utari mubi. Sindaba n'igikara ubwo nimba igikara noneho biza. Ariko nawe akantu ko gutangira kumbwira nabi niko mba nanze. Buriya nari nigende. Ntago bizongera. Byari birangiye naringiye. Nta muntu ubwira umugabo nabi. Mugabo mwiza umbabarire. Urabwira umugabo nabi. Singusabye imbabazi mbabarire sibyo. Tujye. Twiteke tujumba tuyinanze ko ugenda ushonje. Utagumye kwiyahuza ayo mayoga. Duteke. Tuyahuza ayo mayoga ugasanga akuguye nabi. Nateka duteka vuba. Ngo se ubizi ko nabanye inkwi zinahisha vani nka gaze. Shashera ubu uyu munsi ninjye ngiye guteka. Umva nkumbuye guteka kuri gaze. Surateka niyo myero. Kanze ngutekere. Be. Bangutsa. Ekanze wafashwe? Umuriro ngiye nawe ukose. Umuriro ngiye wafashwe kabisa. Dukeneye n'andi masafuriya. Hashyushye gute? Dukeneye andi masafuriya pe. Yego. Ya yandi harya nayo bayibiye muri ya baga. Ibintu byose ga barabinyibye, mfite agasafuriya kamwe hano. Ibindi wa mujene yarabisigaranye muri ya. Mugabo se ko wabonye dusohoye nabi twasohokanye iki wa mugabo? Yego. Umva se banguka banguka umuriro byakabaye bihiye. Kuza kubona undi muriro biri bungore. Ndi kubironga. Kubironga se wabiretse ubundi ntitubirye. Urakigora koko kandi urabona hari protocole ziri ina. Ewe ku buzima we. Wanjye isi ntisakaye byihore. Isi ntago isakaye. Ubuzima nabwo ni hata cyangwa reka nzane urukoma. Oya zana. Ntabwo tujumba nkwereke. Ubu se sinshya ninterekaho. Ndaterekaho gute? Buretse umuriro ugabanuke. Ushaka ko ncyowe. Nese wose kuri hasi. Wotinya umuriro sose wawufatishije nabi. Yego. Umugabo nawe mana yanjye. Umugabo namwe ibintu mukora. Ariko ibintu ntabwo mba mbimenyereye. Nese sasa njye nari mbimenyereye buno buzima njye nari mbimenyereye. Naba nawe umaze iminsi ubikora. Nawe guteka. Nanjye ka mbe nduhuka. Mbe nteko uba uruhuka. Nese sheri uri kunywera akayoga? Kaka ntabwo njya nywa bino bintu. Uri gukora iki? Kandi kureba akagezemo. Suraka. Uraka. Arega kera ibi bintu nabikoraga kwa mukecuru. Kwa mukecuru rwose. Undi uyu murage bakoraza mbega inzu zenda kugwa. Yego. Inzu zabagamo abantu. None se. Gusa nanone haraturokoye se twayikwerekeza. Ko nawe batwirukanye nabi nta n'igiceri cyangwa. Byari birenze. Biriya bintu ntago bibaho. Biriya ntago bibaho. Sunika umuriro biri kwakira imbere. Umva mbwire rero sheri. Inaha tugiye kuhaba. Tugiye kuhaba kabisa ariko wowe ujye unyemerera ntumbwire nabi. Ubona umpa umwanya ntekereza, ibindi byose tuzabikora, sibyo? Ega kukubwira nawe niwo bitera. Ubu uri mu kabari twageze n'aha wigira umusinzi. Arega ikibazo nanjye si njye. Wabona abagore ugatuvuga ngo ni beza, nanjye mari wajya ubuzwa n'ahari. Uko bizara umugore ukurusha ubwiza chérie. Nose urara utangiye kumubwira ngo iki? Ndamubeshya. Nize subizi. Wagira ngo mbishyigiye. Oya mbamubeshya. Ngo ndi umugore. Mbamubeshya urumva yaba mwiza kukurusha. Ya ndi gushya. Wese ndi gushya. Mbamubeshya mwiza. Mwiza wahe na kiriya gikara. Mwiza. Nangize ngo da. Mwese arabona musa. Ugiye kuzajya unca inyuma noneho nanjye mari. Ntabwo byakunda. Ariko birabishya. Ibi birashya. Sinanywe ziranyarutsa. Ibi birashya, izi ziranyarutsa cyane. Ariko nawe undi wa mugabo we, nawe udasinda kuri usinda. Ejo nzagutekera runo. Ngo wirirwe mu kabari. Rwose nta kibazo twakundana. Akabari rega, akabari niho abagabo bakura ibitekerezo. Zana akagori twotse se. Hari akagori se? Agashaka. Sinabura ahantu mwiba mw'iyi mirima ya. Ukiyore. Urumva? Akabari niho abagabo biracumuza. Zana nsomeho. We ni cyakajya. Akabari niho abagabo baganira. Undi ko tukiba Kigali wo. Ase sureba umuriro. Ntabwo umuriro ndiho. Nta nubwo ugira impuhwe. Sigaye ukabya. Sigaye ukabya pe. Wese tukiba Kigali ntabwo wanywaga inzoga gutya, ntiwasindaga. Ariko se ubuzima ntibwahindutse. Nase guhinduka n'ukuri kunywa inzoga cyakoze. Cyumva ndawucana. Izi nkatago zimara kabiri. Izihe? Ngaho mu maziko. Ngaho ngari akuntu wice zirashya urashya. Webretse nge samwe ngutekera ibijumba. Hanze ngutekera ibijumba. Waziyakiriye nkanjye ugashaka imyenda yo mu cyaro. Ugashaka ibyavumba. Se bayibye sinese bebe ntago ndagura indi. Ubwo nibishyura urambwira. Ugiye hese kandi? Ugiye? Ngiye kuba ndi ku irembo suhuza n'abaturanyi. Nibishyura urambwira sinagucaniye. Abantu binase ko nabonye ba sha. Baba badashaka no kutumenya no kudusuhuza no kuzibana. We abazatumenye none se wageze bwo tukiza? Aka tukiza iminsi tumaze utwo banywa banasuhuze. Bireke ejo bunini mbona udufaranga nkatumira karori hano nkareba ahantu rengeje. Akarori muri ibi byondo. None se bo babahese. Ubwenge ba wabushize. Bose babahe. Kwa muganga hari ibintu utekereza nkumva nuri gutekereza neza. Akarori mwibi byo. Oyo utumira abaturanyi mukamenyana se si bisanzwe. Urabona kuvuga ati wenda nere n'agacanga nere iki ngo akarori mwibi byo. Agacanga ntago ari uyu munsi. Haracyari kare. Uri mu birori. Agacanga haracyari kare ahubwo. Ubwo nibishyura urambwira sibyo? Se noneho birashyara. Wewe. We buretse gatoya nta soni. Bigenze bite? Ako mugira isoni cyangwa na soni mugira? Ye? Mwiriwe ariko. Mwiriwe si iki mwiriwe iki? Mwiriwe. Nta soni. Hano hari inzira. Umwe mwayize mugatobera mwirwa mucaho mubonye nageza no mbona hano birirwa banararama sinzi n'abararama bari bo. None mwakoze inzira. None se kunyura ara ntago ari umuhanda. Amaze gusa gutya kuko ari njyewe hanyura. Hari amaze yasa gutya se haje abantu ntago mbona se. Yiyamye. Ujya ugenda ucara mu muhanda hari inzira urumva? Nuko ye. Hano nta nzira igihari. Turahari. Urumva urambwira se ngo haje itongo. Ariko ibigore by'ibituku n'imishiha yabyo. Ibi ndaje mbikureho nicyo mbereye. Ibigore by'ibituku kandi barabimbwiye. Ndamaze. We ntumara kabiri hano. Kuba umutuku wagira ngo kuba inzobe we numara kabiri hano bazakuroga. Njye hano ndi munyesibo. Uramaze. Munyesibo se niwo kuza yica aca hejuru y'inkono zanjye. Umva hano nagaragara. We njomba umunwa. Hano nagaragara tobero please. Subira hano. We nkora hose. We njomba umunwa. We njomba umunwa. Genda uce mu muhanda. Atansiyo. Genda uce mu muhanda. Atansiyo ahangaha njye ndikavukire utanjomba umunwa. Hano ko nzakora ibara. Hano nzakora ibara. Hano genda uce mu muhanda.